bagitera umutima mu nda baragizwe ibibandaho ntihagitemba amata n'ubuki rweritera imiramboho amarira imfubyi n'abapfakazi ntabwo yatwemerera kuryamaha dore inzara dore ubukene biravuza ubuhuha igihugu cyose dore ubukire dore umurengwe bibarizwa mu maboko y'ibifi binini kwikubira no kwikanyiza bibarizwa mu maboko y'ibifi binini twaretse tukiga kubana tukava mu macenga kuko twese tuziranye twaretse ibyo kwitwaza amoko burya kwicuriza inda ariyo yiyita amazina twibuke ko inda yararanye inzara buracya mu gitondo ikazihindukana inzigo dukeneye kwiga gusaranganya igeno twagenewe abatoya n'abakuze twaretse tukiga kubana tukava mu macenga kuko twese tuziranye twaretse ibyo kwitwaza amoko burya kwicuriza inda ariyo yiyita amazina. radiyo televiziyo y'ubwiyunge uyu munsi turi ku itariki 26 z'ukwezi kwa 10 mu 2021 ndagushuhuje madamu Chantal Mutega ndagushuhuje nawe Marie Claire tugiye gufatanya ikiganiro kuri uyu munsi tugiye kuganira. Madamu Chantal Mutega komera mugira ibihe byiza. Ndagusuhuje Felicien rwose ndagusuhuje ubwanyu niba akazuba kava kuko mukiri ku manywa ka profite ndagusuhuje cyane nkaba nishimiye no kongera gusuhuza Marie Claire Ingabire dukunda kuganira. Marie Claire nawe ndagusuhuje tubane muri iki kiganiro. Nanjye ndababwiye ngo hobe muraho murakoma iwacu niko kera twajyaga dusuhuzanya nkaba nishimiye kuba tugiye gutaramana namwe muri aka kanya kugira ngo tubashe kuganira kuri gakondo yacu no ku bibazo bitwugarije muri iyi minsi twese. Murakoze. Nibyo rwose reka tuganire tuvuge cyane cyane twibane ku basore n'inkumi bacu bibumbiye muri FLN kuko numvise ko bakomeje gukubita igitutu rwose ziriya ngabo z'agatsiko RDF bita RDF ariko ni ingabo z'agatsiko. Mwumvise ko ejo ku itariki ya 24 bakubise icyo gihe amakuru atugeraho hari saa 11:30 batubwira bati umuriro uraka. FLN yakije umuriro kuri ku nkotanyi zikubiye muri RDF. Hanyuma rero ariko ntabwo twamenye imirwano yarangiriye ubwo n'amakuru yatugeragaho ko bari barimo kurwana. Ariko igishimishije nubwo byose ari inkuru mbi ariko igishimije ku bagabo n'abagore bari muri FLN nuko uyu munsi tariki 25 z'ukwezi kwa 10 muri mwaka 2021 bongeye kuzikubita muri Nyaruguru handi bita Ruheru ndetse ngo aho ngaho ni bugufi bavuga ko ari hafi ya antena ya MTN aho ibirindiro bya RDF byari biri ngo bazikubise barazishushubikana. Ubwo rero dutegereje ko umuvugizi wa FLN Irambona Steven Tambula azabona akanya amaze kuruhuka gatoya kuko imirwano ntabwo yoroshye n'ubuzima bw'umuntu buba buri yandanje. Namara kubona akanya azahita tubwira uko imirwano yagenze birambuye nkuko yatubwiye twaba twayibagejejeho imirwano yabaye kuri 13 na 14 z'uku kwezi kwa 10 muri mwaka 2021. Rwose bakaje umurego bavuze bati ntituzadohoka kugeza kariya gatsiko kadohoye kakavuga kati nimuze abatavuga rumwe natwe se tuganire. Tubibutse kandi ko ntabwo rega FLN ntabishaka rwose imirwano kubera ko umwana wo muri RPF wo muri RDF uguye ku rugamba arambabaza ku giti cyanjye, arambabaza ni nk'umwana uguye mu mirwano
avuye nawe muri FLN rwose bariya abanyarwanda kariya agatsiko kakumvishe ko amaraso y'abanyarwanda atari amazi bamena uko bashaka, bakarekeraho bakadohora, bakareka abatavuga rumwe nabo bakaganira, mbese tukugira ngo dusangire ibyiza by'u Rwanda. Kubera ese kuki ngo babyiharira? Ubwo rero ngo baradukanga ngo natwe tuzamena amaraso yacu, ariko kugeza nabo badogoye kugira ngo rwose twese dusangire ibyiza by'u Rwanda, baze badukangisha kudukangata, kudutera ubwoba ngo baratwica, baradusanga aho abantu bose babahungiye ngo batwice, hanyuma ngo badutere baduceceke. Ntabyo bazabona, ahubwo ni nk'akagati bakoresheje mu nshishi. Tuzahaguruka twese, n'abatari bahagurutse bazahaguruka, babumvishe, bababwire ko enough is enough. Ntabwo tuzakomeza kurebera, ntabwo tuzakomeza gutega ijosi ngo badukate rwose. Ngaho Marie Claire gira icyo ubivugaho, ariko tubabwire ko ibyo bakora byose ntawe uzabemerera. Tuzemera tumena amaraso yacu kugeza ku munota wa nyuma. Abazabaho bazabeho neza, ariko hari agatsiko gashaka karekera ko nabo bazabipfiramo. Turi kuganira, nanjye ndabashimiye Chantal Mutega na Marie Claire Ingabire. Nk'uko muri kubivuga, nanjye ndavuga nti hariya mu karere ka Nyaruguru murabona ko abaturage bagira ibintu biri kuhabera, cyane cyane imirwano iri hagati ya FLN n'ingabo za RDF. Ariko nk'uko mubibona abanyarwandakazi, itangazamakuru ry'u Rwanda nta kintu rivuga, kubera ko mu banyarwanda bamwe tuganira nabo baratubwira bati leta y'u Rwanda yarakaniye, ibwira itangazamakuru, yaba itangazamakuru ryandika, yaba itangazamakuru rivuga ko badashobora kwibeshya na gatoya ngo bavuge cyane cyane ku mirwano ihuza ingabo za FLN n'ingabo za RDF. Birumvikana FLN ni ingabo z'abanyarwanda, cyane cyane zahejejwe icyanga, zabujijwe uburenganzira. Bakavuga bati igihe kirageze ko tugomba kwereka aba bantu ko dufite uburenganzira ku gihugu cyacu, natwe dufite uburenganzira bwo kudapfa nk'ibimonyo, rwose ko twe icyo twifuza nk'abana b'u Rwanda twagombye kwicara tukaganira, tugashakira hamwe ibyiza by'u Rwanda twese tubigizemo uruhare. Nkaba rero navuga nti iyi leta y'agatsiko yagombye gutobora ikabwiza abanyarwanda ukuri, ndetse bakabwira n'abanyarwanda ikibazo cyugarije igihugu n'abanyarwanda muri rusange, no kugira ngo twese dufatanyirije hamwe kugishakira igisubizo. Ariko yenda ntabwo bishoboka, bitewe n'uko agatsiko ibyo kakoreye abanyarwanda hafi ya twese turabizi, ndetse ari nabyo bakora kuri uyu munsi. Amarira ni menshi mu bana b'u Rwanda bitewe n'ubwicanyi bukorwa na leta y'agatsiko. Ariko uko byagenda kose, dufite uburenganzira nk'abanyarwanda bwo guhaguruka tugahagarara ku maguru yombi, tugaharanira uburenganzira bwacu. Tuzi neza ko igihe nikigera ibi byose bazageraho bakabona ko ibyo bakora bibeshya, bagashyira ibintu mu bikorwa. Marie Claire Ingabire, twishimiye kuba turi kumwe muri iki kiganiro. Mwitegereze murebe iterabwoba ryashyizwe ku banyarwanda, nawe riri kugeraho, ndetse nabo leta itarashimuta nk'uko bashimutse bagenzi bacu barimo ba Callixte Sankara na ba Paul Rusesabagina n'abandi. Yenda ubwo hari inkuru turi buvugeho kuri icyo kibazo cya Paul Rusesabagina. Naho umuntu aherereye hanze hari iterabwoba ryinshi rigenda ribazaho. Iriya leta kwikoresha ibyo bintu mu guhungabanya abanyarwanda no kubashyiraho iterabwoba, abanyarwanda bagakomeza bagakanguka bakavuga bati bimukora, ntabwo tugomba kureka guharanira uburenganzira bwacu, cyangwa ntabwo tugomba guceceka. Nkawe iyo witegereje ubona iyi leta hari ikindi gishya ishobora kuzanira abanyarwanda? Ofete baravuga ngo kubaho kw'imishwi ntabwo ari impuhwe z'agaca. Uwo mugani ndawukunda cyane, nkurikije uko nabonye FPR yatangiye no kugeza n'uyu munota. Nta kintu na kimwe yahinduyeho, uretse wenda bashatse guhumiriza bakagira ngo FPR ni abantu, ariko ntabwo ari abantu. Ntabwo ari FPR yose, bambabarire, ariko harimo agatsiko k'abantu. Abari hejuru ku isonga ntabwo ari abantu, ni amashitani yiyambitse uruhu rw'abantu, bakagira n'abandi bakoresha inyuma. Abantu rero bemeye bagahumiriza, bakabakandagira ku mutwe. Ngiye ntabwo ndimo, kuko ntabwo nabona umuntu
yego hari umuntu wigeze kumbwira ngo ntabwo uba uzi ngo ibyabaye mbere ngo none se ngo ku meza ngo aho ngo abantu bajyaga kwicara ngo waba guhari ngo umenye ibyo bari kuvuga. Niba ntarabimenyaga se ubwo ni ukuvuga wenda avuga ngo ababyeyi ni iki, niba ntarabimenyaga ariko ntabwo nigeze mbona, sinzabeshyera umubyeyi wanjye ngo namubonye arimo kujya kwica umuntu, ntabwo bishoboka, ntabwo bibaho. Nta nubwo namubonye ajya mu nama z'abategetsi bahambaye cyangwa iki, namubonye igihe cyose namubonye twabaga turi kumwe mu rugo, cyangwa ntabwo nakumva ukuntu rero ushobora kumbwira ngo ninemere ngewe ngo mfukamire ngo FPR ngo kuko ntazi ko ngo iby'ababyeyi banjye bakoze. Oya, aho ngaho twakwicana. Nari nzi ko FPR niza abo bafitanye nabo ibibazo ari byo bazarebana, ariko nabwo sinari nzi ko izageza aho yagejeje ibintu. Ntabwo nari nzi ko izica umukuru w'igihugu cyacu, wenda ari kumusigasira ikamushyira mu zabukuru, hanyuma igategeka, hanyuma tugakurikira. Erega umunyarwanda burya azi gukora, azi kwishakira akazi akikorera, ntumuzanemo iyo politike, kuko umunyarwanda aracuruza, umunyarwanda akigisha. Uretse biriya bya Rutaremara arazana avuga ubusa, nta mwarimu banjye bose bari abatutsi. Harimo, ndabivuga mbikomeje kandi nongere mbisubiremo, nibutse abantu b'i Rwamagana bibuke ukuntu mwarimu Rangwida, umugore wa Safari, bavuga ngo hari ibyo apfana na Rutaremara, sinzi niba ari byo koko, ariko niba hari umwarimu washakaga kunyigisha, wabazaga ati uyu mwaka yigishaga muri mu wa 4, niwe muntu wajyaga kunyigisha akambwira ati ugomba kuza kwiga mu ishuri ryanjye. Ntabwo ibyo bintu numvaga ko ari mwarimu, ntabwo ibyo bintu nigeze menya ko hari ibindi bibyihishe inyuma. Hanyuma mwarimu Rutayisire twaragendaga, uzi intambara yatangiye muri 90, bavuga ngo abasirikare barimo ngo kunyuraho ngo n'ibimodoka bikomeye, tukavuga ngo nitujya kwambuka umuhanda ngo turabigenza gute. Ati bana banjye nimunkurikire ndabajyana mbambutse umuhanda. Gusa uwo muntu, uriya mugabo, uriya musaza w'imvi, uruka imvi yarangiza akaza avuga gusa ngo mu Rwanda ngo hari ikibazo ngo cy'abahutu n'abatutsi, yitubeshyera. Niba yarakijyanye akakijyana akacyambukana imipaka bitewe n'ibyabayemo, twebwe ibyo twari twarabirenze, natubabarire, ntabwo ibyo bintu tubizi. Hanyuma rero nkaba ngaruka ku kintu kimwe cyo kuvuga ngo u Rwanda ni urwa Gatwa, Gahutu na Gatutsi. Gahutu, Gatwa, Gatutsi, cyangwa Gatutsi, Gahutu, Gatwa ni urwacu, byange bikunde tugomba kuzarubanamo. Niba tunakiriho abana bacu, ikimbabaza nuko ubanza twebwe tudafite inuza yo kubabwira ngo barukomereho, ariko ndakeka ko nostalgie nimara kubafata babibutsa ko batari abazungu, bazageraho bakavuga bati natwe dufite aho dukomoka, bakagenda bakavuga bati harya burya bababyeyi bacu byagenze gute, bakareba deseni, hanyuma bakavuga bati igihugu ni icyacu tugomba kukibamo. Icyo nicyo cyizere mfite. Ni nayo mpamvu bari abana bari muri Nyungwe, ni abana batoya, nanjye ndababyaye, harimo abo mbyaye. Nkavuga ni njye siko navuye mu Rwanda afite imyaka 17, none umwana uri hari urimo kurwana, akaba wenda urwanira uburenganzira bwe, afite imyaka 20, afite imyaka 20, umuhungu wanjye mukuru afite 25. Ubwo se ni gute wamubuza gusubira iwabo? Ese azagenda? Ibyo twumva ku makuru batubwira ntabwo erezima ko abana bacu twebwe ni amahire ko tutiyabigishije kwihorera ngo bagende. Twebwe turashaka igihugu nyagihugu cy'abanyarwanda bose,
igihe kariya agatsiko kadashaka kubyumva kabyihorere gakora ubugome bwose bushoboka ariko ukuri kuzatsinda. njye niko mbibona. murakoze. ya Marie Claire utaragenda, uri umunyepolitike, hari benshi tujya tuganira muri mobilisation dukora twereka abanyarwanda ko ineza twifuza ari inyungu za buri munyarwanda wese, ndetse n'akariya gatsiko kari hariya kakandagiye abanyarwanda ku gikanu, karamutse gahinduye imikorere mibi kagatega amatwi abanyarwanda, ndatekereza ko nako kaba kabifitemo inyungu. nk'abavuga nk'abo bana uvuga bakavuga ngo harimo abana benshi batakigira ababyeyi biciwe muri ariya mashyamba, harimo abana bavuye mu Rwanda bahekuwe batagira umubyeyi n'umwe, batagira umuntu n'umwe ubakomokaho, nabo barahigwa ngo bicwe. noneho nk'umuntu w'umunyepolitike cyangwa w'umunyarwanda w'umunyabwenge akavuga ngo iba bananiwe kugira ngo barebe ahantu bahungira bahunge nk'abandi, ngo nibatahe bagende bayoboke, ngo bayoboke agatsiko, nk'uwo muntu wamubwira iki madamu Marie Claire Ingabire? murakoze. ramwe ngo ni umunyepolitike wa politike yaranyihishe ndayihunga, ariko ikanzaho ntabwo ngewe ndayihunga, ntabwo navuga ngo ndayihunga, ariko politiki urayihunga, ariko niyo ugenda mu muhanda utari mu gihugu cyawe politiki iranga ikakuzaho. ariko ngewe nk'umuntu utekereza nkavuga ni amahanga araryana. hari igihe ujya gusaba ikintu ahantu bakakikwima bakagiha undi muntu bakavuga bati uyu niwe twabonye afite competence, wenda niwe ufite ubushobozi kukurusha. hari aho nigeze njya gusaba akazi, baravuga bati bagaha umuntu utabona, utareba neza, utumva neza, noneho ngo nyuma ngo baza kubabaza bati se ni igiki cyatumye uriya muntu nk'umuhitamo? ngo nuko twabonaga ngo atazateza ibibazo ngo aba beneficiaire bacu. nuko ibaze uri gukora nk'ijoro, ngo noneho ngo wahagarara ngo wajya kubyutsa nk'umurwayi yabona uri umwirabura akikanga. icyo nicyo cyatumye ako kazi bakanyuma. ubwo rero nkavuga nti wenda iyo mbi wacu ntabwo biba byarambayeho ibyo ngibyo, ntabwo ibyo kuvuga cyangwa ukajya gusaba inzu bakakubwira bati kera tukigera ino baravugaga ngo yewe ngo mu nzu tubamo ngo mu nzu yanjye harimo abakecuru benshi, ntabwo bamenyereye kubona isura y'abirabura. ibyo bintu biraryana. n'ibindi n'abana bacu ukuntu bagenda mu mashuri bakabona amanota atabakwiriye bakirevoluta bakagira gute, ariko bari iwabo nabo bakoresha uko bari iwabo. ariko iriya ntuza ntabwo ibitwemerera. iriya kariya agatsiko kari ku butegetsi karabitwangiye ibyo byose, bituma tujya gusembera hanze, ariko nibishoboka tugasubira iwacu. ni nayo mpamvu mvuga ni turimo turabyina tuvamo, ariko muri uko kubyina tuvamo tugomba gukoresha uko dushoboye, byibura tukazasigira abana bacu ahantu hazima. kandi ntabwo ari abanjye gusa, n'abundi uri mu Rwanda wumva byifuza, ntabwo mbabwiye ngo abana banjye nabe bazajye guhoberana, ariko bazamenye ko bose igihugu ari icyabo, kandi ko bagomba kukibanamo nta ntuza nta shiti, bakibanishwamo n'itegeko n'uburenganzira bwa buri muntu. murakoze. Marie Claire rwose bivuze neza. igihugu ni icy'agahutu gatwa na gatutsi, igihugu ni icyatwe twese. abashaka kukituhezamo ntabwo bazabishobora, kuko ntabwo tuzabaha amahoro. nicyo nyine FRN yahagurukiye. murebe biriya bintu, buriya burozi Tito Rutaremara akwiza mu bantu, cyane cyane mu bana. ariko buriya sinzi umuntu niba ari Padiri Fortunatus uherutse kubisobanura ati nari narayobeye igituma inkotanyi zaje ukabantu baricana mu bugome butenza kamera. ati nkibaza buriya bugome babutewe n'iki?
ati maze kubona biriya Rutaremara arasohora, ati mbona ko ariyo politiki yagiye arabigisha bakiri mu iyo ngiyo bari barahungiye, bakabigisha bariya bintu bati umuhutu ni ukugenda ukamurimbura kuko arakwanga, kukubona gusa kumva ko agomba kukurimbura. Babyongeye bakiri impinja, babyonse mu mashereka ya ba nyina aho bicaraga bataramye n'icyo base babigishaga. Ati nibwo bugome babashyizemo, no baza barimbura koko, barimbura kubera ibyo babashyizemo. Urumva ko nabo ugeze aho urabumva, kubona barabashyizemo ibyo bintu bakiri abana bakabikuriramo, baje nyine barimbura, bafite bwa mujinya n'ubugome kugira ngo n'abandi basanze aho batekereza ko bazabarimbura. Nyine uriya Rutito Rutaremara yakwiye kwicara akavuga ati ibyo ndimo si byo, ubu ni ibigome nigishije abana tukiri mu mashyamba. Twageze mu gihugu twasanze abahutu bari barimo n'abatutsi bari barimo babana neza, nta bugome bugeze hariya. Ubwo ajya kubeshya ngo bigishaga mu mashuri nk'uko Marie Claire yabivuze, se ninde wigishaga mu mashuri? Marie Claire yivugiye ko yigishijwe n'abatutsi. Iyo ni generasiyo nshya. Njyewe na kera nta muhutu wigeze unyigisha. Umuhutu wa mbere wanyigishije ni muri Universite y'u Rwanda, naho handi bose ni abatutsikazi dayeri, ko nta n'umwe. Hanyuma rero kumva ko aza kuzana ubwo bugome, kandi neza ko abeshya, azi neza ko atari byo, kuko nawe azi neza ko ntabwo bigeze bigisha buriya bugome mu mashuri. Ni ibintu yahimbye abishyiraho ngo nyine yigishe, abishyira mu bana kugira ngo nyine bazane uwo mujinya, bihamba bica bakubita impinja ku nkuta n'ubugome bwinshi cyane. Ubwo rero natuze yemere ko agiye no ku mugaragaro asaba imbabazi. Vrema biriya bintu yakoze yari akwiye kubisabira imbabazi. Yavuze kuko yaroze abanyarwanda, kandi nawe yitesheje agaciro, kuko ari n'abari mu Rwanda bose bari bazi abigishaga. Ntabwo ari abatutsi rero bajya kwigisha ubwo bugome. Ubwo rero sinzi Marie Claire niba hari ikindi wakongeraho, noneho tukajya tugakomeza tukajya no ku nkuru nabonye mu Gihe, tukaba twagira icyo tuyivugaho. Ijambo ni ryawe Marie Claire. Urakoze Chantal, uravuze uti ngo bugome babigishije, burya ngo yarakwiye gusaba imbabazi. Ntabwo ngo kamere ntikurwa na reka. Niba ariyo kamere ye, hari n'abandi tujya twumva yego ngo iwabo bavukiye mu Rwanda, ariko ntabwo babaye mu Rwanda nyuma ngo barebe uko abahutu n'abatutsi twabanye mu Rwanda. Baje bafite ibyo bintu byabo mu mutwe, ariko na bya bintu Rutaremara ajya avuga ati twabaga dufite abacurabwenge no ngo abatekinisiye, bamwe bagira benyegeza hahandi umuntu arimo kwibaza ku mabariyeri. Twebwe amabariyeri twigeze kunyuraho, nabonye ukuntu hari abantu bakaze tutazi n'amasura yabo izaza, murambivuga. Ahandi barimo kwibaza ngo uyu muntu turamuzi, ngo uyu muntu ni uwacu, ukajya kubona ukabona umuntu ahubutse hari yaramutemye, uwo muntu utanamuzi, mwese mukagwa igihumure mukiruka. Icyo gihe ariko umuntu yabaga agiye, ubwo nawe nyine bakamushyira muri ibyo. None inkotanyi zije, twumvaga ko buri gihe abakoze amakosa aribo bagiye kuyaryozwa. Nta nubwo twari tuzi ko twumva baza bafata umuntu bakamufunga, ariko baje bica igihururu, bafata abana b'abamama babafomoza amada, bagira gute, barangiza bakabishyira bakabihindura ukundi. Bo bari baracuze umugambi wabo. Ariko ngewe nkunda ko niyo mbonye hano hanze n'ukuntu nobuseriva, nta muntu uri hanze utekereza gutoza umwana w'ibintu nk'ibyo. Icyo cyiza gihari
n'abo ngabo bavuga ngo bararwana n'ingabo za Kagame, ni abantu bashaka uburenganzira bwabo. Ahinduye akavuga ati twumvikane, mufite uburenganzira ku gihugu natwe turabufite, reka twumvikane. Rwose ndakeka ko abo bantu bahagarika, ariko aho kugira ngo Kagame abireke n'agatsiko ke, bagenda bahindura ibintu bazana ibindi bidafite ubugome bwinshi cyane, bagenda babukuba kabiri, babukuba ku buryo nyine wibaza ukavuga uti se finaroma bino bintu n'ibiki. Ngewe nzahora muhereza akaboko gakata, hanyuma mpagararira aho ngaho, anca umutwe, ancira umwana umutwe, hanyuma ngewe mpore mvuga ngo nyamuneka. Oya, ngewe reka umuntu akugeza ku gikuta, warangiza ukavuga uti ubu birarangiye, noneho reka nanjye nirwaneho. Ni muri iyo context ngewe mbifatamo. Marie Claire, mbere y'uko tujya kuri iriya nkuru nk'uko Madamu Chantal Mutega yarabivuze, nk'uko uvuga uti abantu bagomba kwirwanaho, dukunda kubibona mu manza ziba hariya mu Rwanda, bavuga ko gushyiraho umutwe w'ingabo ngo utemewe n'amategeko, gukora imyigaragambyo bitemewe n'amategeko, icyo ari cyo cyose umunyarwanda cyangwa gukora politike bitemewe n'amategeko. FPR iyo mwitegereje muri analize mukora, mubona ari ishobora gutanga uburenganzira kugira ngo abanyarwanda bashyireho buri kimwe cyose cyakorwa kugira ngo baharanire uburenganzira bwabo, cyangwa ibyo dukora tubifitiye uburenganzira ko tugomba kurwanya iriya leta icura abanyarwanda bufuni na buhoro nk'uko yigeze kubivuga? Ngewe nta burenganzira ntegereje kuri FPR ngo izame kugira ngo nyibwire ngo ibyo munkorera ntabwo mbyemera. Nta burenganzira nyifiteho, ariko kubera ko ifite igihugu, ifite iwacu babyita bituga, ibyo bita ruswa, bafite aho bahereza bagaceceka, bakaza bakaba bangirira nabi igihugu ncumbitsemo kigaceceka. Ariko ntabwo bivuga ko ngewe naceceka nanone ngo ni hahandi uraceceka. Niyo ucecetse ujya kumva ngo mubyara wawe wari utwaye agataro mu isoko bamukubise cyangwa bamwishe cyangwa bamukuruye hasi atwite inda ivamo, bamuziza ubusa. Ukajya kumva ngo umwana bamufashe bamushyize muri prison. Hari umudamu wigeze yari yageze ino, sindi bumuvuga izina ariko nizere ko nazumva ikiganiro azamenya ko ari we mvuze. Yari afite umwana umwe w'ikinege mu Rwanda, ariko nyine kubera ubuzima nyine agera ino, noneho ngo nimwe ngo perezida agiye kunyura ku muhanda, ngo abana barimo kugenda kuri uwo muhanda ngo bose barabafata barabayora. Wa mudamu ukuntu yari asanzwe afite nuza akamenyero ko kujya guhamagara umwana we nimugoroba, arahabura. Umudamu arahamagara n'ejo arabura, n'ejo bundi aratangira arapanika ati umwana wanjye ari hehe. Noneho ubwo twari tumaze iminsi tujya impaka nyine avuga ngo turakabya, ngo ibintu tuvuga ku Rwanda ngo ntabibaho. None ngiye ko nambona arimo ararira, amubaza se urarizwa n'iki? Akandeba gusa, mbwira ikintu kiri kukuriza. Ati we ageze aho nyine undi aramuvugira aramubwira ati umwana we yabuze. Ntiyaburiye he? Ati mu Rwanda. None se ubwo ngubwo arakeka ko yagiye he kandi ko muvuga ko mu Rwanda hari umutekano? Sinzi umuntu ngo yabajije ajya gushakira mu mabrigade mu Rwanda mu gipolisi ngo asanga ngo afungiye kwa Kabuga. Abaza se ngo bamufungiye iki? ngo muheshimiwa yaragiye kunyuraho ngo batoragura inzererezi zose. Ese umwana wawe nawe yari inzererezi? Ati buriya yaragiye nko kwiga. Nyuma umudamu yarambwira ati buriya warantsinze, ati ku buryo mba nibaza, ati iyo ntekereje umwana wanjye ukuntu yitonda, ati ukuntu bamufashe bakamufunga, ati ntabwo nshobora kubabarira bariya bantu. None rero ibintu nk'ibyo wowe wabivugaho iki? Wavuga iki? Ibyo bintu wari warabibonye mbere? Habyarimana niyo yabaga agiye kunyuraho ntibavugaga ati wenda uyu muhanda nimuwugereho, ariko nta muntu bafataga ngo bafunge. Ubundi se yabaga yagiye hehe? Murakoze.
Ni byiza madamu Marie Claire, mu kinyarwanda baravuga ngo wirukana ugugu n'igufa ukazana urimira bunguri. Ndatekereza neza ko abanyarwanda mu moko yacu atandukanye, abahutu, abatwa, abatutsi, tuzicuza tukavuga tuti iyi ngoma yatuzaniye agashya, buri wese atazigera yibagirwa mu mateka y'u Rwanda, ariko turizera neza ko igihe cyo guhozwa kizagera tukagira ingoma izamenya akababaro k'abanyarwanda bose, atari akaga izaniye abanyarwanda. Nibyo koko rwose. icyo kora ikizi iyi ngoma yatuzaniye ni uko yatumye ari abahutu, abatwa n'abatutsi twese dushyira hamwe. Ntabwo kwishyira hamwe byari kuzashoboka ahari, cyangwa abantu bari kugenda iteka bikekana, ariko kariya gatsiko niko katumye nyine kazatuma abanyarwanda biyunga, nikamara kuvaho kandi kagiye kuvaho bidatinze kagomba kuvaho kandi kagiye kuvaho. Nuko rero reka duce ku nkuru ya kabiri. Inkuru ya kabiri akaba ari inkuru nasomye mu Gihe, reka nyibasomere kubera ko ijyanye n'umubano w'u Rwanda n'Ububiligi bihereye kuri iyo rubanza rwa Rusesabagina. Noneho iyo nkuru yo mu Gihe ikaba ifite umutwe ugira ngo Minisitiri Sophie Vilmes wanenze imikirize y'urubanza rwa Rusesabagina yageze i Kigali yomboka. Minisitiri w'Intebe wungirije akaba na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Ububiligi Sophie Vilmes yageze mu Rwanda bucece nyuma y'igihe ibihugu byombi bitarebana neza, ahanini kubera umwanzuro w'urukiko ku rubanza rwa Paul Rusesabagina. Minisitiri Sophie Vilmes yageze mu Rwanda kuri uyu wa mbere tariki 25 Ukwakira umwaka wa 2021, yitabiriye inama y'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga b'umuryango wa Afurika yunze ubumwe, ariyo AU, n'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi EU, iteraniye mu mujyi wa Kigali. Mu ruzinduko rwa mbere Minisitiri Sophie Vilmes yagiriye mu gihugu nyuma y'iminsi 36 hari urunturuntu muri diplomasi y'u Rwanda n'Ububiligi rwatewe n'urubanza rwa Rusesabagina. Urubanza rwa Paul Rusesabagina rwashyizweho akadomo ku wa 20 Nzeri mwaka wa 2021, nyuma y'igihe kirenga umwaka uyu musaza w'imyaka 67 ari imbere y'ubutabera akurikiranweho ibyaha by'iterabwoba byakozwe n'umutwe w'iterabwoba wa MRCD-FNL yari abereye umuyobozi ndetse akaba ari umwe mu bayishinze. Urugereko rwihariye rw'urukiko rukuru ruburanisha ibyaha mpuzamahanga n'ibyambukirana imipaka rwakatiye Rusesabagina igifungo cy'imyaka 25 nyuma yo kumuhamya icyaha cyo kuba mu mutwe w'iterabwoba n'icyo gukora no kugira uruhare mu mutwe w'iterabwoba. Urubanza rukimara gusomwa, ibihugu birimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ububiligi byahise binenga imikirize y'urubanza, bishimangira ko Rusesabagina nta butabera yaboneye mu Rwanda. Icyo gihe Minisitiri w'Intebe wungirije w'Ububiligi Sophie Vilmes yasohoye itangazo avuga ko nyuma y'inshuro nyinshi Ububiligi bwagaragarije impungenge kuri icyo kibazo ko Rusesabagina atigeze yungukira ku ihame ry'ubutabera buboneye, by'umwihariko ku ngingo y'uburenganzira bwo kunganirwa. Byavugaga ko ihame ry'uko umuntu utarahamwa n'icyaha aba akiri umwere ritigeze ryubahirizwa mu rubanza rwa Rusesabagina, byatumye imikirize y'urubanza rwe byibazwaho. Aya magambo yatumye u Rwanda rusubika ibiganiro byagombaga guhuza ba minisitiri barwo n'Ab'Ububiligi bishamikiye ku nama y'inteko rusange y'umuryango w'abibumbye yabereye i New York muri Nzeri uyu mwaka. Ububiligi bwarenze ubutabera bw'u Rwanda mu rubanza rwa Rusesabagina mu gihe aribwo bwarufashije kubona ibimenyetso by'ibanze byashingiweho mu kumuhamya ibyaha. Muri iryo saka polisi y'Ububiligi
muri 2019 yinjiye mu rugo rwa Rusabagina hafatwa amakuru yose yakuwe muri mudasobwa na telefone bye ajyanye n'uburyo yateraga inkunga ibikorwa bya FLN. Minisitiri Sophie Vilmesi ntiyakiriwe na mugenzi we w'u Rwanda Dr Vincent Biruta, mu gihe abandi bitabiriye inama bagiye bahura bakanagirana ibiganiro byihariye. Kugeza ubu nta ruhande na rumwe rwaba urw'u Rwanda cyangwa Ububiligi ruremeza niba aba bayobozi bahuye. Ikinyamakuru RTBF cyo mu Bubiligi cyanditse ko Minisitiri Sophie Vilmesi biteganyijwe ko azahura na bagenzi be muri Maroc, Algeria, Tunisia, Angola na Senegal. Cyakomeje gishimangira ko inama ya Minisitiri Sophie Vilmesi na mugenzi we w'u Rwanda itaremezwa. Mu ruzinduko rwe, Minisitiri Sophie Vilmesi azasura urwibutso rwa Jenoside rwa Kigali ku Gisozi ndetse no muri ka Kigali ahiciwe abasirikari 10 b'Ababiligi ku wa 7 Mata mu mwaka w'1994 bigizwemo uruhare n'abarindaga Perezida Juvenal Habyarimana. Mbese kuri uyu wa mbere nibwo habaye inama y'abayobozi bakuru ba Union Africaine na Union Européenne itegura izahuza abaminisitiri bashinzwe ububanyi n'amahanga mu bihugu bigize iyi miryango ku wa 2 tariki ya 26 Ukwakira mwaka 2021, ari nayo izemerezwamo ingingo z'ubufatanye. Iyi nama iri kubera muri Kigali, iri kwiga ku ngingo zirimo ishoramari mu ikoranabuhanga, umutekano, amahoro n'imiyoborere, abimukira n'urujya n'uruza rw'abantu n'ibintu, ndetse no gusaranganya ingingo za COVID-19. Iri gutegura iyagutse izahuza imiryango y'ubumwe bw'Uburayi n'Uwafurika yunze ubumwe, izabera mu Bubiligi muri Gashyantare 2022. Inama ku bufatanye bwa Afurika n'Uburayi yemejwe bwa mbere mu mwaka wa 2000, yemerezwa mu Misiri, ariko impande zombi zemeranyije imirongo migari y'ubufatanye muri 2007. Ngiyo iyo nkuru dukesha Igihe. Hanyuma Marie Claire, wagira icyo ubivugaho? Wayumvise n'iki? Urayibona gute? Gira akantu gato bivugaho. Urakoze Chantal. Bari abantu mu itekinika ryabo baba bashaka kutwumvisha ko bakontorora situwasiyo zose, sibyo? Ngiye niko mbyumva. Politike ni politike. Nta wari uzi ko umunsi umwe bazongera bakumvikana n'Abafaransa. N'ubu rero ngewe ntabwo nakwiyavansa ngo mvuge ngo icyatumye Vilmesi akagenda hariya mu Rwanda ngo ni iki n'iki. Abangaba baba bari mu iyozabwonko ry'abaturage babo ngo bababwire ko bagikomeye, ko bameze neza, ko bakontorora, bafite n'ububasha ku bazungu. Reka dutegereze turebe. Wa mugani wa Karine Kanimba niwe wavuze ati data yafunzwe ku mpamvu za politiki, azafunguzwa n'impamvu za politiki. Abantu rero ngenda avuga nti reka dutegereze turebe. Naho ibyo ngibyo bavuga ngo ubufatanye baraje babeshya abazungu baba batazi ibyo ari byo, binjira mu za mudasobwa zacu barabeshya ngo hari ibyo bakwema, ariko neza ko iko babivanyemo kuki bategereje kumushimuta, bategereje gushimuta Rusesabagina ntibamujyane, ntibategereze ngo Ububiligi bumubahe bavuga ati tugiye kumuburanisha kuko twasanze afite ibyaha kandi n'Ababiligi babyemera ko ibyo byaha bifite, bagategereza kumushimuta. Ibyo byose rero ni ukugira ngo boze ubwonko bw'Abanyarwanda. Naho ubundi reka dutegereze, ntawamenya. Ubwo tuzaba tureba ibyo ngibyo. N'ubundi batubwiraga ngo shogamu, niba ari shogamu ngo izaba
bariteguye, n'ibindi byose reka dutegereze ubwo tuzaba tubona. Murakoze. Ya nanjye nagira icyo mbivugaho. Urakoze Marie Claire Ingabire, nawe Madamu Chantal Mutega udusomera ririya tangazo cyangwa kiriya kintu cyasohotse mu kinyamakuru cy'u Rwanda. Igihe ni ikinyamakuru cya leta y'u Rwanda, bandika ibyo bashaka ariko iby'akababaro k'abanyarwanda nta kintu babivugaho. Icyo ngira ngo mvuge, iyo twitegereje tukabona ibintu bikorwa na FPR Inkotanyi, ni systeme y'iterabwoba yo kugira ngo batere ubwoba abanyarwanda, noneho abanyarwanda bose bashobore kubakontorora, ntawe ugira icyo avuga, ntawe ugira icyo anenga. Ariko iyo nitegereje mbona ibi bintu bitazakomeza gutya. Abanyarwanda tugomba guhagarara ku maguru yombi, tukabona ko ibintu dukorerwa atari byo, kandi tugomba kubirwanya, tukabirwanya twivuye inyuma, tugakoresha igishoboka cyose kari agatsiko kakava ku izima, kagaha abanyarwanda agahenge. Biteye isoni n'agahinda muri bo abantu babaye impunzi bakaba mu bihugu by'amahanga, ndetse n'uwari umukuru w'igihugu abifuriza ati ibihugu muri miba byabahaga uburenganzira bakabatuza kubera ko u Rwanda ari rutoya, nubwo yenda nemera ko atagombaga kubabwira ko u Rwanda ari ruto, ariko ukaba bureba FPR Inkotanyi, leta y'agatsiko, leta y'abagizi ba nabi ikorera abanyarwanda. Ibi bintu ni agahomamunwa. Umunyarwanda udashobora gushyigikira abiyemeje kugira ngo barwanye bimike icyiza, nawe waba ufite ikibazo. Nkaba rero nitegereza kuvuga ko bazajya guteragura ibintu hejuru bya Marie Claire Ingabire, bazajya gusaka Rusesabagina, bazajya kwa Chantal Mutega, bazajya no kuri buri wese. Ntabwo ari iki kintu kizabazanira ko bumva ko abanyarwanda bagomba guhagarara ku kintu biyemeje. Bafunze Victoire Ingabire, ibintu bikojeje isoni iriya leta y'agatsiko. Ingabire aravuga ati sinagomba gufungwa n'umunsi rumwe kubera ko nta cyaha yakoze. Imyaka bari bamukatiye 8 bayikuba 2 bayigira 16. Bato mu byabagamba n'abandi barengana benshi ntashobora kurondora kuri uyu munsi bikorwa n'iriya leta. Hari ikintu Marie Claire yatubwiye ati umudamu yumvaga ko leta ibyo ikora atari byo, mbese ari byo nta kintu bitwaye. Umwana w'abazi iminsi 3 yaramubuze, atangira kuvuga ati burya bya bintu mwara ubuservier murimo gukora n'ukuri. Biteye isoni n'agahinda kumva ko munyarwandakazi, munyarwanda, igihe bitarakugeraho wumva ko ari nk'ibisanzwe, byamara kukugeraho babandi bakubwiraga bati iriya leta irakora nabi, ugatangira kubatabaza ngo nyamuneka nimuze tugire icyo dukora, kandi igihe byari ku bandi wumvaga ko nta kintu bitwaye. Ngewe nta soni n'ikimwaro bizigira bintera gukangurira abanyarwanda ko tugomba guhagarara ku maguru yacu twemye, tukarwanya ikibi, twimika ko hagomba kuzabaho icyiza kizafasha buri munyarwanda wese. Munyarwanda ufite uburenganzira bwo kuba ushaka, leta ikagufasha kugira ngo igucungire umutekano aho waba uri, cyangwa iyo buserive ikibazo wahura nacyo ikaba yagicisha haba mu rwego rwa diplomasi kugira ngo imenye ikibazo umunyarwanda yahuye nacyo. Kuba dufite leta rero iduhiga igakoresha n'abanyamahanga kugira ngo baduhige, iki kintu utakumva ko tugomba kukirwanya, nawe yaba afite ikibazo. Ubwo rero ndagushimiye Marie Claire Ingabire, twishimira kubana nawe twungurana ibitekerezo, kurebera hamwe ejo hazaza h'abanyarwanda n'ikiza twazabonera abanyarwanda. Nawe Madamu Chantal Mutega, imirimo ukora n'intashyikirwa. Ubwo twaganira tunegereza n'umusozo w'ikiganiro cyacu twagize kuri uyu munsi. Ariko ntabwo kare agatsiko kadohoka kabona umuntu kamukurukaho kugira ngo barebe ko bamuhungabanya. Marie Claire, izi message bagomba kohereza, barabona barashaka kugira ngo upfukame none ujye mu mwobo uwihishe, kugira ngo nyine bagumye bakwereke ko nutaceceka bazaguhonda agafuna hari. Marie Claire, urabyumva uti? Reka nze turebe uko basomera iyi nkuru bakoherereje, iyi message bakoherereza, kandi bakitwaza na article z'amategeko ngo article, donc ngo reka nze nyibasomere. Pour les nécessités d'une enquête judiciaire, article 390-1 du Code de procédure pénale. Bonjour, je vous contacte peu après une saisie informatique de cyberinformation, donc autorisée, notamment en matière de pédopornographie, site pornographique, cyberpornographie. Donc, je vous contacte pour vous informer que
que vous faites l'objet de plusieurs poursuites judiciaires en vigueur. Je suis M. Christian Rodriguez, directeur général de la Gendarmerie nationale. Je vous contacte peu après une saisie informatique de cyberinfiltration, une saisie autorisée, paraît-il, pour vous informer que vous faites l'objet de plusieurs poursuites judiciaires en vigueur. Cyberpornographie, site pornographique, pédopornographie. Vous êtes prié de vous faire entendre par mail en nous écrivant vos justifications afin qu'elles soient mises en examen et vérifiées de sorte à évaluer les sanctions. Cela dans un délai strict de 48 heures. Passé ce délai, nous nous verrons dans l'obligation de transmettre notre rapport à Madame le substitut du procureur de la République auprès du tribunal de grande instance de Créteil et spécialiste de cybercriminalité pour établir un mandat d'arrêt à votre égard. Le transmettre à la gendarmerie la plus proche de votre lieu de résidence pour votre arrestation à comparaître et vous serez fiché comme délinquant sexuel en attendant de votre justificatif pour l'ouverture du PV, donc du procès verbal. Donc, pour toute information, écrivez à cette adresse, gendarmerie, etc., etc. Marie-Claire, ibintu wacishamo muri make ukabisobanurira wenda tumva ururimi rw'abazungu uko ubibona barakora review kubiki kandi wewe waba wakoze ankete umuntu Rodriguez uramuzi iyi mail baguhaye simbi wowe urabibona ute wabyakiriye ute gira icyo bitubwiraho Marie Claire no kutubwira iyo gendarmerie ni iya hehe ni y'u Rwanda ni yaho ni iwawe ni gendarmerie Créteil yababivuze. Okay, murakoze ngewe ibi bintu nibirakururana nyine nzagera n'ukuri kw'Imana nzageraho se ndega ababirigi nzabigirana kuko iyo wowe Yves police ngo niba ari police de police witwa Yves Rogra utareka ngo umuntu witwa Kabare Jean de Dieu nanoza na wawundi ngo niba ari Bonaventure nde bagire access ku bikoresho byanjye ibi byose ntabwo biba byarageze hano. Ibyo bintu ndabivuga kugira ngo abantu bose baba bafite ukuntu bangira inama ukuntu nzabigenza babe babitekerezaho bambwire kuko bantwarira amaordinateri harimo n'ibyari byarapfuye n'ibiki nafite access ariko ngiye nari nahise nishingana ndababwira ni ibi bintu ntimuzabiheho access kuri bano bantu bo mu Rwanda kuko n'abakrimineri ni ntabwo nzi icyo babikoresha ariko uko mbibona barabibahaye. Nababwiye ko ubwa nyuma baje nabonye polisi hano mu Bubiligi ikaza gukora ngwije gukora perquisition ngo ngwije gusaka hano ubwo no bwa kabiri ubwa mbere byari byarabaye ariko ubwo byari bibaye bwa kabiri ngo kubera ngo ibyo bintu ngo by'amasite ngo pornographique n'ibiki ngo ngewe ngo na frequency n'ibiki byose ubwo ntabwo perquisition ntabwo babashije kuyikora kuko none nari naramenya amategeko namenye uko mbigenza barabihagarika ntibabikora. Ubwo twagiye mu rubanza n'umwavoka wanjye turagenda ibintu tugira ngo birahagaze turabyihorera. Ubu twari turi muri procedure yo kuvuga ko bambeshyeye ko ugomba kubakurikirana ariko kubera nyine bino bya corona byajemo ntabwo twabikurikiranye cyane. Noneho urabona ko bakoresheje site yo mu Bufaransa hariya Créteil ni mu Bufaransa noneho baranyandikira noneho mu kunyandikira biriya bantera ubwoba no kuvuga ngo
ngewe nimbikirikaho ninjiramo barabona uko bajya muri ntuza muri mu mayimeri yanjye binjire muri korodone zanjye babashe kubigira max babe bashyiramo n'ibindi. Ibyo bintu rero nagishije inama barambwira bati ntubikoreho ubyihorere turebe. C'est vrai ko amasaha 48 yashize noneho bahita bohereza ngo pièce jointe ngo y'ikirego mfite. Iyo pièce jointe rero ababizi bambwiye bati uramenye ntuyikandeho kuko nuyikandaho ntabwo uri bumenye ibyo bestaye muri mu mafishe yawe muri ordinateur yawe. Nibyo rero nibyo ni nako gakino turi gukinana nabo, ariko nkaba mbabwira nti vraiment mwakorinze wrong number nka bya bindi president wanyu yavuze, mushaka kumfatira mu bindi ntabwo mwafatira muri ibyo ngibyo, aho muzagenda hose ntabwo ibyo ngibyo ntibindeba, nta nubwo nta na filimi nyafilimi yo muri ntabwo nzi kuyireba ngo nyirangize nkaswe kubona ibyo bintu ngo nibyo ngewe ndi bumenye ngo ngiye ndicara ubwo se najya kureba iby'abantu bakuru ntabwo bihari ngo mba ari byo wenda nyicaraho mfantasme je sais pas, kandi nabyo byo ntabyo nkeneye. Rero niba abantu b'i Kigali nta kindi kintu kibashimisha, iyo umuntu bamubuze bamujyana muri biriya bishitani byabo kuko ari byo bibatunze. Ngewe rero ntabwo ari byo bintunze, biyabamba barere cyane. Ibyo bazakora byose bamenye ko dosiye yabo irahari, ko nta kindi kintu barega umuntu iyo bamubuze n'ikiriya. Ntabwo banteye ubwoba, bazakora ibyo bashaka byose. Niba barashatse kuvuga ko ndi umuteroriste bakabibura, noneho bakajyana ibiri sensible ku bazungu. Ibyo byose natwe tumaze imyaka n'imyaniko mu bazungu, turazi kubisobanura, tuzagenda nayo, tuzagera nayo, bazankerereza ariko ntabwo bazantsinda. Murakoze. Hariya abantu bafite ubutiriganya ariko batiriganije mbere hose batari bavumburwa, kuko n'abazungu benshi bamaze kubavumbura. Mureba ukuntu abantu bo mu Bubiligi bagendaga bikandagira, abantu bose ku isi bagenda bikandagira ngo ntabwo ngo jenoside yakorewe Abahutu ishobora kuvugwa. None mwabonye ko mu Bubiligi basigaye babivuga, ariko ubuzwi bahagurutse ngo nibabafunge, ngo abavuga jenoside y'Abahutu ngo nuko bapfobye. Ariko bari abantu bafite ubwenge bucuritse, cyangwa uravuga uti narapfuje kandi mwamwiciye ko ari umuhutu, ngo mupfushije kandi se abo ngabo babihambayemo n'iki? Niba rero batanapfushije n'umuntu n'umwe, naho twe twapfushije, twebwe nyine tugomba guceceka. Abatarapfushije nibo bariho bacuruza iriya jenoside rwose, nk'uko Idamange yabivuze, barayicuruza. Yabaye gucuruza jenoside kugira ngo kandi jenoside yabaye n'igikoresho cyo kwicisha abantu, uhiga abantu aho ari bose. Hari ako nakongeraho rwose Marie Claire, kuko birahangayikishije kandi nawe urabona ko ubirimo hagati rwose. Maze imyaka mpanganye nabo, ndagira ngo nibukirize umuporokireri umwe wigeze kuza avuye i Kibungo, baje kubwira bazanye abantu ngo baza gushinja abantu b'i Kibungo. Arabyibuka ukuntu yishajije ngo akanyitiranya ngewe nkiriye umwana amata, umwana mu bo bari bazanye kandi bazi ko aje gushinja ariko batazi ko ari bushinjure. Ngewe abantu bose bagatinya kuvuga ngo bashyire uwo mwana amata wari urimo arira, ya mata nkayafata nkayajyana, abandi bakambona bakajya kumuhamagara. Azi uko twahanganye, akamenya nuko yahanganye n'abasirikare b'Ababiligi. Ntaho rero iyo courage nari mfite icyo gihe, ndabikubwira ibyo bintu byari muri 2004, n'ubu ndacyayifite. Ntaho byagiye, nzahangana nabo mpaka. Ntabwo ndi igihe batanyishe muri rwa rufunzo, igihe batanyishe muri rwa rutoki, bugiye mutanyishe muri bya bigori, ntabwo ari uyu munsi ndi Burayi muzanyica mu muhanda ngenda.
muzamanura ikirahure mu nyice ariko ibyo kuvuga ngo muzakoresha bino muri gukoresha byo jamais de la vie tuzagera nayo. Nibwo butuma niheraga Kigali. Idamange we yaberetse Bibiliya, njyewe ndabereka kubabwira ngo ndabereka ko njyewe ntabatinya, sinigeze mbatinya na rimwe kuva mwarampushije kirya gihe, ntago ari ubu ngubu numva ko uyu munsi ni munyica muzaba munyishe kubera ko igihe kigeze, kandi ntago muzaba munyishe mfite imyaka 16 17 nk'uko mbere mwabishatse. Ubu mushobora kuzanyica afite 45 n'ingahe umusamfu, namwe muzagerayo na Kizito mwamwishe afite 39, Jay Polly mwamwishe afite 33, n'abandi bana bato cyane mwagiye mwica, n'uwo twirukankanaga mwarashe amaraso yakangwa ku mutwe afite imyaka 2. Donc arrêtez, mushyira agapira hasi wa mugani w'umukobwa wa Rwigara. Naho ubundi nta kindi kintu nababwira, ntabwo apari yo kuza vurema mukamanura ikirahure cyangwa hehe mukanyica mukandasa, kuko nge nta mbunda ngira, ariko ibisigaye byo tuzahangana. Nicyo kintu nabwiraga Kigali, ubundi on s'en fout buriya bigome bishaka kumaraho abanyarwanda. Arega n'agatsiko bashaka kujya gutsikamira abanyarwanda ngo babayobore, babayogoze, babacura ibyiza by'u Rwanda. Mais on s'en fout, ntabwo tuzahagarara, ntabwo bazadutera. Felicien, hari icyo wakongeraho? Urakoze Madamu Chantal Mutega, turashimira Marie Claire Ingabire. Icyo nakongeraho, nanjye aho muhagaze niho mpagaze. Aba bagizi ba nabi tugomba guhagarara ku maguru yombi tukabarwanya, twivuye inyuma, bagacisha makeya tugaturana, cyangwa bakwanga bakavaho, abanyarwanda bakishyiriraho abantu baharanira inyungu z'abanyarwanda, abantu baharanira ineza y'abanyarwanda, batsura imibanire myiza n'ibihugu duturanye, kugira ngo abanyarwanda bajye babona aho bahahira, babona aho bajya gukorera ikigomba kubatunga. Icyo kintu nicyo duharanira. Naho iyi leta cyangwa FPR y'agatsiko yadupfunyikiye amazi ubwo yazaga ibeshya abanyarwanda ngo baje guharanira uburenganzira bw'abanyarwanda, ngo baje kubabohoza. Ngicyo nabonye nuko baboshye igihugu, babohoza twese muri rusange. Dukomeze tuganire kandi twongera gukangurira abanyarwanda ko bagomba kuyobokura urugamba turiho rwo guharanira ibyiza by'abanyarwanda. Tubegere buri wese aho aherereye, dufite uburyo tugomba kumugeraho kugira ngo tumubwire icyo agomba gukora, cyangwa tumubwire inzira ashobora kuba yacamo bitamugizeho ingorane, kubera ko iyi leta y'agatsiko ni leta y'abagizi ba nabi, ni leta y'abicanyi. Ariko ndabizi neza ko tugomba kubakuraho. Ntabwo ari bo kamara, nta nubwo ari n'ibihangange kurusha babayeho bose ku isi. Nzi neza ko mu gihe kitarambiranye nitugira ubushake nk'abanyarwanda tuzabakuraho, none tukishyiriraho gahunda zinogeye abanyarwanda, zinogeye n'igihugu cyacu muri rusange. Ndumva aricyo navuga Madamu Chantal Mutega dusezera. Tusoza ikiganiro cyacu. Banyarwandakazi, banyarwanda, nimuze dushyigikire FLN twese hamwe, dukureho kariya agatsiko. Kariya agatsiko kari mu marembera, naho biratina ko mwese mutari mwahaguruka, ariko mwese nimuhaguruke, dutere inkunga abasore n'inkumi bibumbiye muri FLN, bemeye kumena amaraso yabo ariko bakabahoza gakondo yacu. Mwese twese hamwe duhaguruke. Marie Claire, niba hari icyo wakongeraho cyangwa wasezera kuba twumva, abakunzi bawe dore ni benshi bicara batukubaza ngo uri he, ugiye baganirize, none wongeye kugaruka, basezereho. Wenda niba hari n'ikindi wabwira ukibabwira, hanyuma dusoze ikiganiro. Urakoze Chantal Mutega. Nagira ngo nibwirire abo bana nkunda kuvuga ko baba barayirwa ntambi, nkavuga ngo nibakomere, ibanga ni ku mutima kandi bari mu kuri. Icyo Imana yateganyije nizere ko itabibagiwe, kandi nabo barabizi ko itabibagiwe. Natwe turahari,
turareba urugamba baruriho natwe tururiho hano, ariko icyo nzi ni uko ukuri kugomba gutsinda, abicanyi bagakorwa n'isoni. Nkabambwiye abo bana, abo bakunzi banjye bose mbabwira nti ndabahobeye mwese, itahe ni ubusa. Murakoze. Ya murakoze Marie Claire. Banyarwandakazi mwari mutezeye amatwi ikiganiro kuri radiyo televiziyo Bwiyunge. Turabasezeraho tubabwira tuti buri wese ahawe ijambo kuri radiyo yacu, radiyo yanyu y'Abanyarwanda. Buri wese nazana igitekerezo cye tukiganireho. Icyo utekereza mu mutima w'igiherana mu mutima wawe, n'udashaka kugaragara kitwandikire, noneho tugisangiza Abanyarwanda. Ejo bundi kizagirire Abanyarwanda akamaro n'igihugu cyose muri rusange. Mugire amahoro y'Imana. Efere yacu twacoga yibaza ngo twanyuze ku Rusizi twacana ingekwe, intarumikwa muri Nyungwe turaprogresa. Abaciye mu Kivugu uvura umuriro, turamanuka ku Imbogo umotaso. Inkotanyi ngo zibyumve zitikashe wote, zikomolika akazura bwira Kabarebe ati tubwire Kagame tumanike amaboko. Efere ntiyaje barakigaruje, efere yacu twacoga yibanga. Efere yacu twacoga yibanga. Mutinya mu kuhagera yatuzanye igikomando. Efere yacu twacoga yibanza yo samurayi mu kuhagera twaje igikomando. Efere yacu twacoga yibanza. Nyungwe Nyaruguru kuzirasa twatatse igikomando. Efere yacu twacoga yibanza. Bikiruti yamureraho wakubitwa na Sango. Efere yacu twacoga yibaza. Twanyuze ku Rusizi twacana ingekwe, intarumikwa muri Nyungwe turaprogresa. Abaciye mu Kivugu uvura umuriro, turamanuka ku Imbogo umotaso. Inkotanyi ngo zibyumve zitikashe wote, zikomolika akazura bwira Kabarebe ati tubwire Kagame tumanike amaboko. Efere ntiyaje barakigaruje, efere yacu twacoga yibanga. Shika